Happy New Year. Muze mwigurire amazu meza. Cyane, mwaduhamagara kuri izo nimero muri screen zanyu, mukibonera amazu meza cyane mu mujyi wa Gisenyi ndetse n'ahandi hose hatandukanye mu gihugu cy'u Rwanda. Ibihe byiza. Turabakunda cyane. Mukomeze mugubwe neza, Abanyarwanda, Abanyarwandakazi, bakunzi ba Gisenyi Komisiyoneri, kampani ya mbere kandi yizewe ibagezaho ibibanza byiza, amazu meza ku giciro cyiza cyane. Tukaba dukorera hano mu karere ka Rubavu ndetse no mu gihugu hose. Uyu munsi tukaba turi ku Majengu, hafi n'umuhanda, hafi n'ikibuga cy'indege, ni metero 10 gusa uvuye ku muhanda wa kaburimbo, akaba ari hepfo gatoya ya Stade Umuganda. Tukaba twabazaniye iyi nzu nziza, inzu igeretse rimwe, ikaba ari inzu ifite ubuso buri hejuru ya 350, akaba ari inzu ifite ibice bine. Umukunzi wanjye yaza akadufasha kudutembereza. Yes, tugendana gake gake tubereka ibintu byiza mu karere ka Rubavu. Narababwiye ngo amakuru meza y'amazu agurishwa nta handi wayabariza, ni muri GC cyangwa Gisenyi Komisiyoneri, kampani ya mbere yabafasha gukora ibyo bintu mu buryo bwizewe kandi bwihuse. Karibu. Yes, ukigera hano uhita ubona parikingi nziza, parikingi irimo amapave ushobora guparikamo imodoka eshatu cyangwa enye bigakunda cyane. Twatangiye tubabwira ko iki kibanza kiri mu buso burenga 350, ibice bine. Rero twababwiye, Divine yagiye ababwira, nibyo tugiye kubereka ndetse tunabasobanurira gake gake. Divine, wadufasha kubatembereza, noneho ukabereka igice cyo hasi, ukabereka noneho n'ibintu by'umwihariko mu gice cyo hasi dufite. Nk'uko muri kubibona kuri kamera, kino ni igice cyo hasi, kikaba ari inzu igabanyijemo ibice bine nk'uko twabibabwiye. Kiriya ni igice cyo hejuru, kino ni igice cyo hasi. Iyi ni inzu ya hano, ikaba ari inzu ifite ibyumba bibiri, douche na toilette mu nzu ndetse n'igikoni. Ikaba ifite salo nziza yisanzuye, ndetse ikaba ifite n'ibyumba bigari. No kuri runo ruhande rwacu ni uko kuko bimeze, naho hari ibyumba bibiri, douche na toilette mu nzu ndetse n'igikoni. Mugenzi wanjye nadutembereze hejuru naho atwereke. Hano hashobora kwinjiza amafaranga atari munsi ya miliyoni ku kwezi, kuko igice cyo hasi gikodeshwa 500, no hejuru hagakodeshwa amafaranga agera mu 500,000. Twagiye kwihuta kuri balcony, tubereka agace ka balcon ko hejuru. Abakiriya baba barakoze kugira ngo bajye banywa ka kahwa kabo cyangwa agafanta biturije, ndetse n'inyubako ziri hejuru. Twagiye. Yes, twagiye kuri floor yindi. Murabona ko ifite ahantu ho kwanikira imyenda, aka kantu wakanikaho imyenda, ndetse no hasi hari ubundi buryo bwo kwanika imyenda bigakunda cyane. Noneho iki gice cyo hejuru gifite inzu ebyiri, imwe y'aha n'indi yo hirya. Buri nzu igiye igira ibyumba bitatu, salon, salle à manger, salle de bain ebyiri, ikaba ifite n'igikoni kiri moderne ndetse n'igikoni cyo hanze ushobora kwifashisha. Karibu noneho tubereke hano ukuntu bimeze. Yes, murabona ko ifite salo yisanzuye. Aha washyira intebe, hanyuma hano inyuma yacu ukahashyira salle à manger. Hanyuma rero hano hantu iyi nzu yubatse mu buryo bukomeye, eba iri strong. Noneho rero hano nababwiye ko hagizwe n'ibyumba bitatu na salo. Hano hari icyumba, aha hari icyumba, ndetse n'inyuma ya kameramani hari icyumba. Wowe dusure tukwereke ibindi byose tutakweretse. Karibu noneho tukwereke hejuru kuri rooftop, akantu basizeho k'akabalcony keza, akabalcon keza cyane, uba witegeye Stade Muganda ndetse n'ikibuga cy'indege cya Rubavu, wirebera za mbuga ngari hose, ureba igice cy'Amajengo hose, ureba ndetse no mu Marenge hose. Iyo winjira hano uhita ubona ya balcony twababwiye. None se urakeka hano hantu turi kuhagurisha angahe? Turi kuhagurisha ku mafaranga make cyane tugereranyije n'aho ibintu bigeze. Kuri 170,000,000 gusa urazizana twera aha hantu. Stay tuned, tugendane dusoza. Yes, twababwiye ko ifite ibice bibiri hejuru. Tugiye ku kindi gice cya kabiri cyo hejuru. Handi tuvuye hafite ibyumba bitatu, hakagira igikoni, salon, salle à manger, ndetse n'ahantu tuje naho nuko bimeze. Nahabonye hose ukuntu hameze. Muri make, inkuni zose z'ahantu twaziberetse. Icyo usabwa, niba wakunze aha hantu, watwandikira kuri za nimero zacu izi ubona muri screen yawe, hanyuma tukagukuzana hano, tukaguhuza na nyiraho, tukaguha amakuru yuzuye, ndetse kandi ukuri gushirira mu biganiro.